Nibuzima umuturanyi wanyu ndagenzwa n'amahoro nta kibazo. Nta makuru ni meza. Hari ikibazo nyine njye ntabwo nabanga kubera ko nakumva ikibazo. Ikindi kandi uri na mwiza. Amakuru ni meza cyane. Maze iminsi nyine umubona ahangaha nyine nkabona ariko nawe kumuraho rwose numva ufite ikibazo se kiki? Nta kibazo wangize. Ntabwo niyegereye. Buri kimwe cyose ari mu nzu kirimo, buri kimwe cyose mba naranguye ibintu nadebye. Urumva? Burangiye na mabuja wanjye buradufatanyijemo umugabane nyine tu. Harimo ibiryo birapakinze. Kereka icyo udashaka. Umukobwa mwiza nkawe koko. Nta kibazo. Ibyo ni ibiki? Byose birapakiye. Kereka icyo udashaka. Ngawuma. Yewe. Yakubite poshe da ndabona mu buzima wako. Sheri ntago nagutindira. Ni umuceri na kawunga. Urumva ibi ni ibishyimbo. Aha ngaha harimo n'amavuta n'ubukenera no kubitekesha. Uzabwenzemo ibiteke. Nzi guteka. Buriya kiriya kigabo cyawe ni igicucu. Buriya nanakirusha. Nanakirusha ibintu byinshi cyane. Sibyo? Nta kibazo reka twinjire. Nyine. Ikibazo injira. Umwe karibu rwose igihe cyose ndaba nkutegereje. Amukasha. Ese kuticaye wakomeje urahagarara? Ese kifata. Wimuraho. Kanya se. Kado nawe urubaha ukabigezaho. Uri umukozi ndi umugore w'umugabo. Nibwo tuzumfata uko bingana. Ubu koko urugwiro rwacu cyangwa se turi kwikinira inshuti. Akwiye ko wasaze. Nasaze. Ufuri byenda byanyu kubuja uri guhora ugushaka.